Nadutabaye we yo mwana wanje we watubabara koko nutwice koko mwana wa wadutabaye mana yanjye waza tukagenda kwezi wambabariye sibyo wambabariye ndakwingize mbabariye urumva nagenda nambunda y'abandi cyane hano harimo umwicanyi nanjye yaranyishe reka nigende nawe aragiye yo uretse nze nkuru ukora iki se guma hano ngo ihangane sibyo ihangane shamba komerutse dusanzwe turisengeramo uko mwafana umuntu umwe badaraza ahangaha niho bari Mamaye ihangane sibyo ihangane ngabyuka basi sibyo abaye iki ihangane baba we undiranye na imba ihangane sibyo turagorwa n'ibiri muri iri shyamba n'abangaba nabo ubundi mwe muri mu biki ihangane pe sibyo gusa tuza mbonyeho kirenge kiranagifashe isura nakibonye n'ubugufi gusa tuza mwagurutse se ukuta mwagurutse fatana se urabona afite imbaraga ma tuza mama buraguka tugende ariko tuve mu vuba tugende hano nabonye hatari ntamva Nadutabaye we yo mwana wanje we watubabara koko nutwice koko we mwana wanje we ihangane we banguka tugende dore bigenda neza nakwizeye banguka tugende dore nawe sinzi impamvu nakwizeye ubundi iri shyamba wanzanyemo nikatiki reka ngwino ariko tugende ubundi numva nanakwizeraje ihangane tugende rwose ugende no kwagera ubundi ihangane rwose dore nyuma ubundi nakwizeraga gutya sinzi impamvu iri shyamba ubundi wanzanyemo nikatiki baba we none aratwishe none yagiye ashaka kumufungura wowe mutoya washatse ukuntu mpambura wowe ugifite imbaraga ugerageza ntabwo urimo kugira neza nuko ndenda kwagera ariko bamwicanye agasanga tukiri hano yarageze ishyamba ubundi warinzanyemo ntabwo nanjye nzi ikirimo ahangaha pe ese urumva ngeneye kwanza ikintu hari ikibi kirimo ahangaha nkaba nakujyana ahantu hari ikibi koko ihangane baragutemye dore amaraso ndapfuye yabaye iki? Buri muntu yapfuye.
yewe yewe wageze hano ute wakiuta yute Umwicanyi yagenda ushaka kwihambura uve hano. Turapfuye dutabare we wadufashije ukaza ukatuzirikura wadutabaye ko wadutabaye tuwe tuzirikure basi watuzirikuye ko tuwe watuzirikuye wakabyara we ko Imana izaguhemba ibaze babaziritse hano harimo umwicanyi nanjye yaranyishe reka nigendere nawe aragiye yo mudutabare nawe aradusize yo barore waza kuzana ibintu by'imikino mu karitasi ari muri ishyamba nta mikino afite. ye baba we mbabare tukajya ngaho ndebera urambaza iki mana usubaye icyubundi baranyita we nibiki se urambaza iki ngaho ko kurambaza iki none se bigenze gute mana nyagasani none baje kongera abanshimute wambabare tukagenda ko nagize amahirwe wambabare uziko yambunda nayitaye uvuze ngo iki urambaza nta sono ufite nta mbunda wambonanye mana kwe aranyica irambunda ni ya fande urumva nasiga imbunda wowe wamureze wambabare ukakugenda ukabyaraho ariko urumafadira urambaza iki koko wambabare reba ko wambabariye ko nange ndakwinginze ndakuriza ibintu yankuru uriya muntu n'umuntu nta mbunda wambonanye wenda kubaza nta mbunda wambonanye ibyo by'imbunda wabiretse ndakumva tugenda ako se ufite ikibazo uranjyana he wambabariye reka please sinshobora kugenda niyo mbunda ndakwinginze ibyo birumvikana ndakwinginze tumanuka kwinana ariko urungu nurukananira uri mu bicuko ngo kwena hano kwanza ndumva ibintu ndi kuko utari kubyumva ndabona ibintu ndi kuko utari kubyumva ndavuze ngo uceceka vuba rimwe ugiye kuguma muri iki cyo uranyumva neza niwemere kuzamura umutwe urumva niwemere kwikoma ugomba kuguma muri iki cyo urumva ugiye kuzana imbunda y'abandi kuko iyo mbunda warekanye nayo kwe wambabara ukarekana nayo ubundi urayibaza iki wabyihoreye ko nkwingenzi wambabariye koko please I beg you ndakwinginze muzika hano mbabarire nta kindi kintu na kimwe nshaka kumva usibye kukubona muntu uri hano utuje urumva uraza kuzana ibintu by'ubukoryo ahangaha rero sibyo n'urupfu rurazamo aho mukura hazi sibyo koresha mu mutwe birumvikana neza
twabonye hari icyo twagutwaye ubundi uri gushaka kutwica twakugize ute zana uwo mwana vuba ndavuze ngo zana uwo mwana hano umwana wanjye se hari icyo yagutwara uramushaka yiki mereza hano uwo mwana cyangwa mwese mbicane vuba akira ariko ntukwiye gushariza watubabariye wampaye umwana wanjye umwitinde gushariza wampaye umwana wanjye Eshino mwana yanjye usumbere umwaku muri bande mwebwe mwebwe muri bande mwe muri bande hano kuntu binkanzira turapfuye inzara iratwishe muri iri shyamba n'inyota wa mwana uko najwi mfite byo kuvuga wamusobanuriye amazi yo kunywa ndayakuraye ubundi ikibazo nshaka kubabaza ninde wabahambiriye ko mbona wa mwana wamusobanuriye wamusore uko yadukiza we we umwicanyi waje afite ibikezo byuma amapiki ibintu byose agiye kutwica yavuze nta muntu n'umwe uri buve muri ino shyamba ndapfuye yagupfa nyingana gutya mama we ndapfuye inyota nashaka amazi umwicanyi urukero ngo ni iki ndashoka n'ifi kuki umwicanyi mu ishyamba nyamara iri shyamba rishobora kuba ridasengeye sasa mwese vuba mite mbabura mwese mu ishyamba vuba murumva neza cyabahambire nacyo mubure vuba mwese vuba mubure vuba widusiga ziba widusiga mwana wa ngwino tugende haguruka imbaraga mfite ihangane mwana wanjye ihangane tumukurikira turamubona se yadusize mama yuwe mwana wanjye none yo wa mwana wa twihanganye gake koko watwihanganye tukamukurikira dufashe turinde
urinde ko mfite n'ubwoba. Bimeze bite mwana? Ahubwo se mfite ubwoba bwinshi pe. Ufite ubwoba bw'icyo? Mfite ubwoba bwinshi. Uzi sister wowe bimeze bite ko musanzemo hano wowe bimeze? Ahubwo se nanjye mbonye kandi nakubonye muri kiriya cyobo none mwansanze. Ahubwo se bite bimeze bite? Aye ibyo bintu byihorera wowe. Umva nkubwire. Ngemuye n'ikintu urumva? Iki? Mpuye n'ikintu. Nge nende kubera sheri wawe. Ikintu kindi cyo bita noka utirawizi andi ikigera uku nguku. Muri iri shyamba? Aha. Mba ngiye ko ndizi ni iki kimuhuriyemo nacyo hano. Aye ibyo bintu byihorera. Harimo umuntu wambaye ibikote. Oya. Aramfasha aratsikamira. Urumva? N'ikintu giye kiri kumbabaza nende kumwe n'umugore wanjye. Sinzi nane ahubwo baye ko nkubaza. Nta mukobwa mwiza ubonye. Ugikindigira ukuntu usa neza w'inzobe nkawe. Ariko ndabona munasazanye na murumuna wawe. Nta ubonye ko yirukanye hariya n'ubundi. None se uwo w'igikoti cy'umukara uwo muntu nawe nzi. Ushobora kuba ari amagini wanyu wabonye. Ahubwo hano harimo umusirikare. Niba kuntu yangize uzi ibintu yankoreye. Yaranshimuse ku buryo najye harimo umuntu umwe wandukuye araza amishamo hano. Arambwira nicare nuze. Ariko ubwo cyangwa niwe wabonye ariko ntabwo arambaye ibikoti by'umukara. Ahubwo si uwo mukobwa DC. Ahubwo si uwo mukobwa bwana naguye aba yahuye n'uriya musirikare. Umva nkubwire rero uwo musirikare wawe wabonye uwo ntawe mbonye. Icyo nzi cyo nuko yasize hasi angerekaho uruniba. Uwo muntu wambaye ibintu by'umukara yangeretse urungero n'urubu yangeretseho. Cyangwa wabonye shitani. Oya genda abantu. Uko ngana gutyo wanyoye gishitani wowe. Ahubwo ngiye inama nakugira. Dushaka ukuntu twavamo hano. Ihangane mwana wanjye. Ihangane ukaza kumvisha hariya. Uzi uko nta mbaraga ufite wakwihangana. Ihangane mwana wanjye tugende. None se ngiye hano hari umuntu wahansize. Kandi arambwira simave ataje mfite ubwoba bw'uriya musirikare. Ukuntu yanziritse. Yaranziritse arunzirika imigozi. Ngiye kura mbona umusore w'umwana mwiza. Niwe wanywe kuri kiriya giti anzanamo hano. Rero mfite n'ubwoba bwinshi pe. Umva rero nkubwire. Ariko si ubundi nubwo turi hano mu Kinogo hano ubwo nkuzi. Arye bakwita ngo Mukakanyana. Nanjye nitwa Simon. Umva nkusobanura. Ngiye bitewe n'ibintu niboneye muri shyamba. Mwana we Mukakanyana. Nakugira inama yo kuza tukisohokera muri shyamba hakiri kare. Kuko uriya muntu afite umugeri. Dore urasa n'umugore wanjye mbuze. Nyamara nawe reka nje nkusike. Hano haragoye. Ruhukira aho ngaho hano. Tubanza turuhutse. Mukakanyana rero ngiye kwisohokera. Oya nukuri mbabara w'insi.